zinaanza. Penalty zinaanza. Golazo. Gaja bamurungika Ikwete. Bamurungika Ikwete. Gola la kwanza rya Aigle Noir. Bari mu mwanya wa penalty. Aho mwana arira niyumve papa. Yo! Amatara byivazemo. Yo! Umukinyi wa mbere wa Vitalo avuga ati nagere kanari kicyoshoboye arenda. Golazo! Gola moja kwa moja. Aigle Noir gena gutera penalty ya kabiri. Reka turebe ati ni gute bihera. Ati reka turebe ati nindi taha. Eyo! Gola la kwanza igoli imwe ku mpande zose. Penalty ya kabiri ku mpande ya Aigle Noir. Reka turebe araitazura araitera ninde. Golazo! Gola la pili ja Aigle Noir. Vitaiza gutera penalty ya kabiri. Reka turebe nimba banganya cyangwa yusa. Aparika Baroneza. Arebana na nyazamu. Anamubwira ati nanjye banchwa Vitalo. Aritazura. Aritara. Golazo! Bao pili kwa pili. Niba biyerera ntabyo tuzi. Binziza. Nyazama squatter, yunda squatter. Turareba ati biyerera nizi penalty. Baba iminota 90 biranga. Tugeze mu penalty. Nituzi ngo biyerera Baitwa Aigle Noir. Igiye gutera penalty ya gatatu. Umukenye yitazura. Arebana na nyazamu. Ambwira ati Tony ya baba. Golazo! Gola tatu. Ibao ya gatatu ya Aigle Noir. Penalty ya gatatu. Bao ya gatatu. Penalty zibiri ku ruhande rwa Vitalo. Bao pili. Reka turebe ya gatatu yinjira. Reka turebe. Gadiel avuga ati jena guterekera ku confidence mfite. Ntabwo mfise. Eyo. 3-2. Naona Juara nakuja kama azana y'umuriro. Reka turebe niba datangiye ekipe ku kiranguzo. Reka turebe niba yateye ekipe atayidandariza mu buterere. Reka turebe niba ekipe atayitwara kuri Kotebu. Reka turebe ati byaherera he. Pula. It's a budget, Bisan, man. We are here. Kuri Stade Ntwari. Urukina kwa Aigle Noir. Penalty agatangaza. Penalty gete kuna Gadiel wa Vitalo. Gadiel vitagiye kwigaragaza tera mugenzi we. Aritakumba. Golazo!
bya Vitalo abwira ati mugagiye mugenzi we ati tuza papa ndaza hugwaye ndaza utigonda reka nkwereke amutera sase kontrera gwinyanza mukagira iburagarama reka turebe birahererahe imace ni mbisi imace cyari mbisi won bao 3-3 penalty ya Kanige butegwa n'umukinyi arita kumba arebana na nyezamu arabyati golazo na Aigle Noir juu golazo izi kipe zwazigayanira ku Stade Noir imibwira ati tuza peti yindi vuga ati tuza peti aturacani mutati nawe uracani muto ya papa nituzite final birahererahe reka turebe umukinyi wa Vitalo Yitakumba agenda gutera penalty ya kane arebana na gardien arambwira ati reka nkwereke isomo uko bagenzaji babikoze nabibonye uko nanjye niko ndabikora ati tuza ugwaye turebe golazo izi kipe zizasubira mu rukino izi zipe bizagenda gute kimwe yindi zindi yinziza turi kwibaza ati iherezo ryaryo nirihe iherezo ry'urukino nirihe ko mbona basuzugurana ko mbona bigishanya ku mpande zose reka turebe Aigle Noir iza gutera penalty ya batanu ba mbere bahera reka turebe di muri mandi game na check your vibe bro man we are here nabaye Rudamoro nabaye Hassan from Peter Graphic let's go na bao ya gatanu reka turebe golazo bao ya gatanu yinjira penalty ya gatanu yinjira nituzire bazaruza gucande hazi chama mare muri Vitalo it's captain ikodi Bamit Saido atambukira ivyeri aparika ibaro n'ivyeri areba umunyezamu amureba n'ivyeri arambwira ati nakinye hanze aramureba birareba no penalty ya nyuma reka turebe golazo what a match what a game what a penalty man nagota abantu ibintu bikobera Stade Noir nakumiro ibintu bikobera Stade Noir nakazegeza babuze icyo dufata n'icyo tureka umwe yinziza undi yinziza reka turebe avuga ati amufana agenda kuitera avuga ati tuza go batanu ba mbere baheze akurikira abandi gita what a game what a match iki nicyo bitwa match y'ibisazi iki nicyo bitwa match y'amayobera twabuze icyo dufata nicyo tureka stade yuzuye hanze amaso amapenalty agategwa ngaha reka turebe penalty ya mbere ya kabiri let's go golazo abwira nyezamu
arakuja akanyosha jengiye Musaka abwiranye zamati zabuterere jengiye Muramvya ambwira ati nawe wamfatira amutera sase kontrere agwaye patera rugoro izi mati n'agasuzuguro izi penalty zirimo agasuzuguro nako ziribara abakinyi batatakaza arabasanyi ba kopi nako tubizi ewana stade yose yarabishije amaso yarabishije kamera mu kibuga yarabishije kamera mu kibuga twagenda batatu aratoro golazo match y'ibisazi match ni mukorumbone match bayitwa Jono Sepa umukinyi wa Vitalo ayitera imisozi umukinyi wa Vitalo ayirarura imihanda akubita umwamba hejuru abwira abafana ba Vitalo ati nituragira gutwara ibikombe abwira abafana ba Vitalo ati tureke bakuru bagende abakinyi baserebura abafana baserebura bavuga ati icyo twasengeye bavuga ati ibyo twaririye bavuga ati nta mwanumye papa bavuga ati na Grenouille the fighters Grenouille the fighters bereka imkipe ko batanganya gatuza bereka umugwi ko batatorezwa hamwe bereka umugwi ko badasangira bayibwira ati ceceka bayibwira ati tuza abakinyi barasara amabendera araduga bayitwaye Grenouille the fighters yerekana amategano ibwira ikipe ya Vitalo ati jya ku ishuri ibwira ikipe ya Vitalo ati subira kwiga ati hari imisozi utarajya hari ibyuma utaduza hari amatizi utakoze iyicira urubanza iyibwira ati tuza sitade yose yagurukira icyarimwe ivuga ati Grenouille twasengeye ati Grenouille tuzokugwa inyuma niwigera utumaramaza urumugwi tuzogukunda tugukundwa kaze tuzoba turi kumwe abakinyi hariya bakubita densi ati 1 2 3 anaondoka pula abaigana twagawe yavuze ati match irangiye uko twayisongeye imatch irangiye uko twayisengeye tuvuga ati ntiyigeze tumaramaza ntiyigeze dutererana yamwe turyohera uyu munsi siho yobikora Grenouille the fighters abavitaro babuze icyo bavuga abavitaro binyegeze babuze icyo barenzaho babwira ba Grenouille ati murakuze papa ati ibyubahiro byari mu bitore ati ntituzongera ati sinzicara muhagaze nuhera uno munsi kugeza isi irangiye ati sinzosubira kwicara muhagaze Grenouille ibwira ati uzabaze we are the fighters.